w'abahanzi bakize ba mbere ku isi ni Taylor Swift cyangwa Taylor Allison Swift. Twikomereze ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere umuhanzi ukize ku isi. Abantu benshi n'abanyarwanda benshi muri rusange bashobora kugusubiza Bob Marley, Lucky Dube cyangwa Michael Jackson n'abandi nk'abo uramutse ubabajije abahanzi 10 ba mbere bakize ku isi hose. Ariko ntabwo byaba ari byo, kubera ko baba bashingiye ku bigwi banditse, ku miziki bakoze, ariko ntabwo ari ukuvuga ko aribo bakire. Ariyo mpamvu uyu munsi naguteguriye urutonde rw'abakire 10 ba mbere b'abahanzi ku isi hose. Bakunzi bakurikiranye Ijambo Nyaryo TV, ndabararikira kumva guhera ku muhanzi wa mbere kugeza ku muhanzi wa 10. Turahera ku muhanzi wa 10, mugende mwiyumvira ukuntu bagenda bakurikirana n'ubukire bwabo aho bushingiye. Ku mwanya wa 10 turahasanga umuhanzi w'icyamamare bita Bono. Uyu muhanzi bita Bono, amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Paul David Hawson. Yavutse mu mwaka w'1960 ku itariki 10 z'ukwa gatanu. Ubwo kubazi kubara neza murabyumva ko ari imyaka 34. Afite umugore bita Ali Hawson, akagira n'abana 4. Uyu muhanzi muramuzi cyane, ni umuhanzi w'umunyamerika uri mu bashinze itsinda rya U2 mu mwaka w'1976. Iri tsinda rye rigizwe n'abahungu 4 ari we The Edges, Adam Creston and Larry Mullen Jr. Uyu mugabo kandi we n'itsinda rye yashinze rya U2 batsindiye Grammy 22 z'abahanzi baririmba neza, ni Grammy 22. Ibi byose bagiye bakora nibyo biberekeza bikanaba ububasha bwo kujya ku mwanya wa 10 w'umuhanzi ufite amafaranga menshi ku isi cyangwa ukize wa mbere ku isi, kubera ko afite amafaranga y'akayabo asaga miliyoni 700 z'amadolari. Urumva ko ni umukire cyane mu bahanzi ku isi. Twerekeje ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 turahasanga umuhanzikazi Beyonce. Umuhanzikazi Beyonce ni umuhanzi wahiriwe mu ruganda rw'umuziki ugendeye ku bihembo ndetse n'ama-award yagiye atsindira, aho afite Grammy 32 n'ayandi ma-award yagiye atsindira mu bindi bitaramo bigiye bitandukanye. Beyonce yavutse ku itariki 4 z'ukwa 9 mu mwaka w'1981, avukira mu mujyi wa Houston, Texas, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Beyonce kandi afite umugabo bita Jay-Z, bashyingiranwe mu mwaka wa 2008, bityo bafite abana 3, baza kwibaruka abana 3, abana 3. Uyu muhanzikazi Beyonce ntabwo kuba aririmba byonyine no kuba
ari umuhanzi ucuruza imiziki aribyo bimwerekeza ku mwanya wa 9 mu bahanzi bakize ku isi hose, ahubwo ni n'umuhanzi ufite kampani zigiye zitandukanye harimo nk'iyo bita EV Park Clothing, Seeds Hair Brand. Izi ni kampani zicuruza imyenda na kampani zitegura imisatsi. Izo kampani zose no gucuruza imyenda nibyo byerekeza Beyonce bikamufata bikamushyira ku mwanya wa 9 mu bahanzi bakize ba mbere ku isi, aho abarirwa amafaranga y'akayabo agera muri miliyoni 760 z'amadolari. Reka twihute tugere ku muhanzi wa 8. Umuhanzi wa 8 cyangwa se ku mwanya wa 8 turasanga umuhanzi bita Albo Albert cyangwa se Ibo Albert, biterwa nuko usoma. Uyu muhanzi ni umuhanzi wavutse mu mwaka w'1935, avuka ku itariki 31 z'ukwa gatatu. Ku bantu bazi kubara neza ni imyaka 89 afite. Uyu muhanzi yavukiye mu mujyi wa Los Angeles, California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzi ikintu kimugishyira ku mwanya wa 8 mu bahanzi bakize cyane nuko ari umuhanzi ubarwa nk'umuhanzi wa mbere kuri za Billboard, urebwa cyane cyangwa se wumvwa cyane cyangwa se wumviza amafaranga menshi muri jazz songs. Uyu muhanzi aririmba indirimbo za jazz cyangwa se indirimbo zituje zigenda gake gakeye, aribyo biza bikamushyira ku mwanya wa 8. Uyu muhanzi si ibyo gusa kandi mu kuririmba kwe kw'indirimbo za jazz yatsindiye award za Grammy 9 kuva yatangira umwuga we, n'izindi award zigiye zitandukanye. Uyu muhanzi uku kuririmba gusa ntabwo ari byo bimushyira ku mwanya wa 8 gusa, ahubwo uyu muhanzi afite n'ahandi hantu agenda yinjiriza nka Jazz Club. Afite kampani itegura imiziki ya jazz, akagira kampani yiwe itegura ibintu by'amashusho n'amafoto bita Gallery Arts, akagira n'indi kampani bita A&M Records, akagira na restaurant The Vibrato Restaurant. Urumva ko uyu muhanzi usibye kuba ari umuhanzi, urumva ko ari na rwiyemezamirimo muri rusange. Uyu muhanzi rero ubushakashatsi bwakoze bw'ikinyamakuru bita Forbes cyerekanye ko mu mwaka w'ibihumbi 2025 ku itariki 3 z'ukwa gatatu yakabakabye miliyoni 850 z'amadolari. Akaba ari ko gaciro k'amafaranga yiwe ubu ngubu ahagaze, akabakaba muri 850 z'amadolari. Uwo ni umuhanzi wa 8 mu bahanzi bakize cyane ku isi. Twihuse cyane twigire ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 wakwibaza ngo turahasanga nde? Ku mwanya wa 7 turahasanga umuhanzikazi bita Madonna. Umuhanzikazi Madonna, amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Madonna Louise Veronica. Uyu Madonna yavutse mu mwaka w'1958 ku itariki 16 avuka mu kwa 8. Uyu muhanzi yavukiye mu mujyi bita Bay City muri Michigan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzikazi afite umugabo bita Guy Ritchie, uwo baje kwibarukana cyangwa se baje kubyarana abana 4. Uyu muhanzikazi ikintu kimufata kikamushyira ku mwanya wa 7 w'abahanzi bakize ku isi hose, ni ukubera bagenda barebera ku bikombe yagiye atwara, nk'aho umuhanzikazi yatwaye Grammy Awards 28, atwara ibikombe bya Golden Globe Awards 7, ndetse atwara n'izindi awards za Japan Gold 17. Urumva ko ni awards nyinshi yagiye atsindira muri kariyeri yiwe. Uyu muhanzi ikindi kintu bamuvugaho uyu muhanzikazi ni uko yaba yarigeze guteretana na Tupac mu ibanga mu mwaka w'1993 kugeza mu mwaka w'1994. Uyu muhanzikazi rero iyo bari kubara
uburyo acuruza imiziki ye, uburyo yamamaza n'uburyo imiziki ye ikunzwe cyane irebwa kuri za chat na za billboard, basanga akabakaba mu gaciro ka miliyoni 860 z'amadolari. Bivuze ngo aya mafaranga araza akamushyira ku mwanya wa 7 mu bahanzi bakize ba mbere ku isi. Miliyoni 860 z'amadolari niyo mafaranga afite uyu muhanzi Madonna. Twihuse cyane twigire ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 turahasanga umuhanzikazi uzwi cyane, umuhanzikazi ukomeye cyane, yitwa Selena Gomez. Selena Gomez, amazina yiswe n'ababyeyi ni Selena Gomez. Yavutse mu mwaka w'1992, avuka ku itariki 22 z'ukwa karindwi. Ubwo ku bantu bazi kubara neza ni imyaka 32 gusa Selena Gomez amaze ku isi. Selena Gomez yavukiye ahitwa Grappier muri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Selena Gomez ikintu cyiza kikamufata kikamugira umuhanzi wa 6 cyangwa se umuhanzikazi wa 6 ukize ku isi, nuko uretse kuba akora imiziki gusa, ari no mu bahanzi barebwa cyane kuri za platform zicuruza imiziki. Ni umuhanzi ufite kampani zitandukanye nka Film Graph. Ikindi ni umuartiste, ikindi agiye afite n'andi makampani agiye atandukanye. Uyu muhanzi Selena Gomez afite umugabo bita Ben Blanco, niwe mugabo we Selena Gomez. Selena Gomez iyo bagenda bamuvuga bagenda agaragara nk'umugore cyangwa se umuhanzikazi uzi gucuruza imiziki ye neza mu buryo bwiza, kandi ufite icyo bita career consideration. Bivuze ngo we ni umuhanzi wita kuri kariyeri yewe cyane, ni umuhanzi ugenda kuri kariyeri yiwe cyane, ni umuhanzi mbese ukora amatuwa menshi, ni umuhanzi ukunzwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byose biraza bikamushyira ku mwanya wa 6 w'abahanzi bakize cyane, hashingiwe ku bimenyetso by'ikinyamakuru Forbes cyasohoye mu mwaka w'2025 ko Selena Gomez akayabo k'amafaranga atunze kagera kuri miliyari 1 na miliyoni 300 z'amadolari. Miliyari 1 na miliyoni 300 z'amadolari. Ibi bikaza bikamwerekeza ku mwanya wa 6 w'abahanzikazi cyangwa se w'abahanzi muri rusange bakize cyane ku isi hose. Twihuse cyane twigire ku mwanya wa 5. Ku mwanya wa 5 turahasanga umuhanzi Bruce Springsteen. Uyu ni umuhanzi wavutse mu 1949 ku itariki 23 avuka mu kwa 9. Ku bantu bazi kubara neza, uyu muhanzi afite imyaka 75. Uyu muhanzi yavukiye mu mujyi bita Long Branch, New Jersey muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhanzi ni umuhanzi ufite umugore washakanye n'umugore bita Patty Sialfa and Julian Phillips, ariko bakaza gutandukana. Uyu muhanzi batwereka ko afite abana 4 aribo Jessica Springsteen, Sam Ryan Springsteen and Evan James Springsteen. Aba ni abana ba Bruce Springsteen, umuhanzi wa mbere, umuhanzi wa 5 ukize cyane ku isi hose. Uretse kuba uno muhanzi ari mu bahanzi bazi gucuruza imiziki yiwe neza muri za Sony na za Chat na za Billboard, uyu muhanzi afite n'izindi business ku ruhande, kuko ni umuhanzi byagiye bigaragara cyane ko akunda kwamamariza amakampani atandukanye. Ikindi ko ari umuhanzi ukunda gushora mu bintu by'imitungo itimukanwa. Izo business zose agenda akora ku ruhande no gucuruza imiziki
nibyo biza bikamuha amafaranga y'akayabo asaga miliyari imwe na miliyoni 200 z'amadolari. Miliyari imwe na miliyoni 200 z'amadolari. Ibi bikaza bikamugira umuhanzi wa gatanu ukize mu ba mbere ku isi. Bamwita Bruce Springsteen, ni umuhanzi w'umunyamerika. Twihuse cyane twigerere ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turahasanga umugabo w'umukire cyane w'umuhanzi yitwa Paul McCartney. Uyu mugabo yavutse mu mwaka w'1942 ku itariki 18 z'ukwa gatandatu. Avukira mu mujyi wa Walton, Liverpool mu Bwongereza. Uyu mugabo ni umugabo w'abana batanu. Ni umugabo ufite abana batanu, aribo Stella McCartney, Beatrice McCartney, James McCartney and Heather McCartney, n'umuhungu wundi bita Marge McCartney. Uyu mugabo uretse kuba ari umuhanga mu gucuruza imiziki yiwe, akaba ari n'umuhanga mu gukora advertisement y'imiziki yiwe, mu kwamamaza imiziki yiwe. Ni n'umuhanzi ufite izindi business ku ruhande. Uretse kuba acuruza imiziki, afite na company bita MPR Communication Company. Ikindi, uyu muhanzi ni umuhanzi uzwi mu kugenda ashora mu mitingo itimukanwa nk'ibyo tuzi byitwa real estate. Uyu muhanzi bamubarira mu itangazamakuru ryasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2025 mu kwezi kwa gatatu ku itariki 5, byagaragaye ko uyu mugabo afite miliyari imwe na miliyoni 270 z'amadolari. Miliyari imwe na miliyoni 270 z'amadolari. Ibi bikaza bikamushyira ku mwanya wa kane mu bahanzi bakize cyane ku isi hose. Paul McCartney akaba ari naryo zina rye ry'ubuhanzi. Muramuzi cyane, muramukunda. Tugeze ku mwanya wa gatatu. Wowe urumva ku mwanya wa gatatu ari nde waba uhari? Ku mwanya wa gatatu turahasanga umuhanzikazi ukunzwe cyane muri Amerika no ku isi muri rusange. Bamwita Rihanna. Rihanna amazina yiswe n'ababyeyi yuzuye ni Robin Rihanna Fenty cyangwa Fenty Robin Rihanna. Uyu Rihanna w'umuhanzikazi w'imyaka 37 yavutse mu mwaka w'1988. Avuka ku itariki 20 z'ukwa kabiri ahitwa St. Michael muri Barbados. Barbados ni ikirwa. Uyu mukobwa ngo ni Rihanna afite umugabo bita A$AP Rocky. Bubatse umuryango guhera mu mwaka w'2008 kuzamuka, bashinze famille. A$AP Rocky na Rihanna bafitanye abana babiri, Riza Atherton Mayors and Royalty Rose Mayors. Aba ni abana ba A$AP Rocky na Rihanna. Rihanna kandi ibinyamakuru bigaragaza ko afite undi mwana w'amezi 18 yibarutse vuba aha ngaha. Rihanna ni umuhanzikazi w'umukire cyane, ni umuhanzikazi uzi kuririmba cyane, ni umuhanzikazi ufite imiziki yarebwe cyane ku rwego mpuzamahanga, ni umuhanzikazi uyoboye mu kintu bita views cyangwa ikintu bita kurebwa cyane. Ugiye ku mbuga kureba imiziki yiwe n'amarubumu yiwe. Uyu muhanzikazi rero gucuruza imiziki kwe cyangwa kuba umuhanzi kwe ntabwo ari byo bimufata bikamushyira ku mwanya wa gatatu w'abahanzi bakize cyane ku isi hose. Kuko nyuma yo gucuruza imiziki, Rihanna hagaragaye izindi kampani ziwe agiye afite ku ruhande nazo zimwinjiriza amafaranga atari gucuruza imiziki gusa.
nka kampani yitwa Fenty Beauty, Savage X Fenty Skin. Izi ni kampani zita ku bwiza bw'abakobwa muri rusange. Izi kampani nazo ziri muri source of income ya Rihanna, cyangwa mu bintu bimwinjiriza amafaranga bituma aza mu baherwe ba mbere mu bahanzi ku isi hose. Ikinyamakuru Forbes na Wikipedia cyasohoye ko Rihanna mu mwaka wa 2025 yakabakabye miliyari 1 y'amadolari na miliyoni 400, akaba ariyo mafaranga ubu ngubu Rihanna afite, miliyari 1 na miliyoni 400 z'amadolari ari gukabakaba. Niyo mafaranga Rihanna afite, niwo mutungo Rihanna afite. Ibyo bikaza bikamufata bikamushyira ku mwanya wa 3 mu bahanzi bakize ba mbere ku isi. Twihuse cyane twigire ku mwanya wa 2. Ku mwanya wa 2, ku mwanya wa 2 turahasanga umuhanzikazi bita Taylor Swift. Taylor Swift muramuzi nko mu ndirimbo ze bita Blank Space, za Wildest Animal, All Night With You. Izo ni indirimbo zose mwagiye mukundamo umuhanzikazi Taylor Swift. Umuhanzikazi Taylor Swift amazina yiswe n'ababyeyi be. Umubyeyi we Andrea Swift and Scott Kingley. Amazina bise Taylor Swift yiwe nyayo ni Taylor Allison Swift. Yavutse mu mwaka w'1989 ku itariki 13 mu kwezi kwa 12. Avukira mu burasirazuba muri Pennsylvania muri Amerika. Uyu muhanzikazi Taylor Swift ni umuhanzikazi ukoresha ubugeni mu bintu byiwe, ukoresha ubwenge mu bintu byiwe, kandi ukoresha udushya mu bintu byiwe, kuko iyo ugiye ureba ibihangano byiwe ni umwe mu bahanzi ba mbere ku isi bakoresha imyambarire idasanzwe kuri stage, bakoresha style z'imbyino zidasanzwe kuri stage, ku buryo uyu muhanzi hari bamwe na bamwe bakomeza kugenda bavuga ko ashobora kuba akorana n'imyuka mibi, ashobora kuba akorana n'imbaraga zitari izaha hafi, kubera ukuntu yishamika, niko nabivuga, agiye kuri stage. Uyu muhanzi rero iyo ugiye ureba mu mateka yiwe aratangaje cyane. Usanga nta mwana n'umwe afite, ugasanga ntago yigeze ashyingirwa. Icyakora iyo ari kuganira n'ibinyamakuru bitandukanye ku isi, n'ibinyamakuru mu ma interview agenda akora, yerekana ko afite ibyifuzo cyo kuzashinga umuryango ku myaka 35 agize ubu ngubu tuvugana. Gusa ubu tuvugana nta mwana, nta n'umugabo wemewe n'amategeko, usibye kuba gusa afite boyfriend cyangwa afite umuhungu bakundana bita Travis Kelce. Uyu ni umunyamerika uri mu rukundo na Taylor Swift muri iki gihe. Taylor Swift rero uretse kuba ari umuhanzi ucuruza imiziki ye neza, ukoresha creativity kuri stage, kandi wambara neza bikabasha gukurura abantu baje kumwumva cyangwa bitabiriye konseri ziwe. Uretse kuba ari umuhanzi kazi ukoresha amakonseri ahenze ku isi hose, ni n'umuhanzi ufite business zigiye zitandukanye, harimo nko kuba Taylor Swift azwi mu gushora mu bintu by'imitungo itimukanwa aribyo twita real estate. Ikindi, Taylor Swift kubera izina ryiwe akora icyo bita brand partnership, icyo bita kugenda yamamariza amakampani runaka naho akahakura amafaranga. Ikindi, Taylor Swift afite kampani yitwa Swift Production. Iyi ni kampani itegura amashusho ikayasakaza. Urumva ko Taylor Swift uretse uruhande rwo kuba ari umuhanzi, mbese afite n'izindi kampani, afite n'izindi business yinjirizamo amafaranga. Uyu Taylor Swift mu mwaka wa 2025 ikinyamakuru Wikipedia n'ikinyamakuru Forbes cyagaragaje ko
ubu ngubu arimo arabarirwa muri miliyari 1,600,000 z'amadolari. Aya ni amafaranga menshi cyane, miliyari 1,600,000 z'amadolari. Aya ni amafaranga menshi cyane kuri uyu muhanzikazi Taylor Swift utarengeje imyaka 40. Urumva ko aya mafaranga y'akayabo afite amwerekeza ku mwanya wa kabiri w'abahanzi bakize ba mbere ku isi. Ni Taylor Swift cyangwa Taylor Allison Swift. Twikomereze ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere umuhanzi ukize ku isi. Ku mwanya wa mbere turahasanga umuherwe w'umuhanzi bita Jay-Z. Jay-Z amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Sean Carter, ariko twese tumuzi ku izina ry'ubuhanzi, ku izina rya kariyeri yiwe nka Jay-Z. Jay-Z yavutse mu mwaka w'1969, avuka ku itariki 4 z'ukwa 12, avukira muri Brooklyn muri New York. Jay-Z iyo wumvishe amateka ye n'indirimbo ze nyinshi, agenda aririmbamo ko ari umuntu wavukiye ahantu bitari bimeze neza. Iyo wumvishe amateka ya Jay-Z usanga Jay-Z ari umuntu utarakuriye mu bukire, cyane ko muri Brooklyn umuryango wa Jay-Z na mama we babaga mu nzu zubakirwa abakene. Ariko Jay-Z ubu ngubu niwe muhanzi uri ku mwanya wa mbere mu bahanzi bakize ku isi. Jay-Z afite umugore nawe w'umukire bita Beyonce, ubu niwe mugore we. Si ibyo gusa kandi Jay-Z afite n'abana 3 yabyaranye na Beyonce. Uwa mbere ari we Blue Ivy Carter, Rumi Carter and Sa Carter. Abo ni abana 3 ba Sean Carter cyangwa se ba Jay-Z. Jay-Z usibye kuba ari umuhanga mu gucuruza imiziki, usibye kuba ari umwe mu bahanzi batwaye Grammy nyinshi Awards n'andi ma awards agiye atandukanye na za MTV Awards, Jay-Z ni umuhanzi ugiye ufite business zitandukanye. Jay-Z yagiye yiyerekana nk'umuntu wa rwiyemezamirimo cyane kurusha kuba umuhanzi, kuko Jay-Z afite kampani nyinshi arizo zimubasha kumubyarira amafaranga, zikaba zamushyira ku mwanya wa mbere w'abahanzi bakize ba mbere ku isi. Zimwe muri kampani za Jay-Z harimo iyo bita Roc Nation. Roc Nation ni inzu itegura imiziki ya Jay-Z, imanaginga abahanzi benshi cyane, abanyamuziki batandukanye. Roc Nation ni inzu itegura imiziki ya Jay-Z. Indi kampani ya Jay-Z bayita Rockefeller. Rockefeller nayo ni inzu itegura imiziki ya Jay-Z, itegura imiziki. Hakaza na Roc Nation Foundation, iyi ni indi kampani nayo ya Jay-Z. Hakaza na twagiye tubona ko Jay-Z ari n'umuhanga mu gushora mu bintu by'imitungo itimukanwa nk'ama real estates. Ikindi Jay-Z, ikinyamakuru mpuzamahanga byagaragaje ko agiye afitanye imikoranire cyangwa se afite imigabane muri NBA ya basketball. Jay-Z izo kampani zose nuko gushora amafaranga kwe no kuba ari mu bahanzi alubumu ze zirebwa cyane ku rwego rwo ku isi, no kuba ari mu bahanzi barebwa cyane kuri za Billboard na za charts, ndetse n'izi business nibyo biza bikamufata bikamugira, ntibimugire umuhanzi gusa ahubwo bikamugira no mu businessman. Jay-Z ni umu businessman ubarirwa mu mafaranga cyangwa mu gaciro ka miliyari 2,500,000 z'amadolari. Bivuze ngo ni 2.5 billion, miliyari 2,500,000 z'amadolari. Urumva ko Jay-Z niwe muhanzi wa mbere ku isi ufite amafaranga menshi,
kuko si umuhanzi gusa ni na rwiyemezamirimo muri rusange. Urwo rwari urutonde rw'abahanzi 10 ba mbere bakize ku isi. Urutonde rw'abahanzi 10 ba mbere bakize ku isi hose. Bantu mwari mukurikiranye Ijambo Nyaryo n'abakoze subscribe ku Ijambo Nyaryo TV. Mukomeze mukore comments, like and shares na subscribe. Dukomeze tubane. Ibiganiro byo nakagaruka. Ciao ciao.